Daniel ukwizagira nkaba ndi mu muryango wa Murenge Dorothea akaba avumvukana n'abana barumuna banjye icyenda bari munsi yanjye hari n'abandi babiri bari bakuru bashiki banjye bakuru ngo muri aka kanya tuvugana ni njye uhagarariye uyu muryango njye ufashije uyu mubyeyi kurera aba barumuna banjye bose basigaye harimo ubana n'ubumuga ariwe uzayisenga nita none mu buzima tubayemo bwo kuba bwo gushakisha imibereho mu by'ukuri ntabwo bushimishije ariko uko nagiye nzamuka mfasha uyu mubyeyi gushaka imibereho nahuye n'umugiraneza ubwo nari ndi gushakira uyu mubyeyi mituwere wari uri mu bitaro arwaje uriya mwana Anita ubwo mpura nawe turaganira mbwire yarakunze nibwo yaje kumpamagara nsanga mpura n'aba bagira neza nabo mu mushinga wo gufotora ubwo naje kuba umwe muri bo bitewe n'uko yari nari maze kubona uburyo bunyemera gufotora ampuza n'aba barimu banjye baranyigisha bamaze kunyigisha nanjye kugeza kuri uyu mwanya tuvugana muri hano mu muryango wanjye ikintu cyashimishije cyatumye mfata aba barimu nk'ababyeyi banjye bakuru ni uko mu buzima rusange umubyeyi wanjye umbyara yanyihakanye amaze kunyihakana numva ngize ikibazo ariko nshima Imana ko yo yampaye abandi babyeyi ndetse akarusho ikampa papa abapapa babiri ikampa na mushiki wanjye kandi mbega b'abanyamahanga ramo n'utubati tungahe natwo turiho hariya mu buryo bwo kugira ngo tubone aho ducanira n'aho ako gatama kazaba gusa muri makeya nuko umuryango wanjye uhagaze